noneho bamurya miliyoni ahita afata icyemezo cyo kwiyahura. Umutwe wasandaye. Mutwe wasandaye mana. Aha ni mu murenge wa Kimironko mu kagari ka Nyagatovu. Abaturiye muri aka gace umugabo yiyahuriyemo barahamya ko ngo yagiye kubetinga akaribwa amafaranga angana na miliyoni agasiga asezeye ushinzwe gukora amasuku muri iyi kampani ya betting akamubwira ko ngo bazongera guhura ikindi gihe agahita ataruka muri etage agakubita umutwe hasi agahita yitaba Imana. Umurengo wa kamiliyoni abona nyine byanze tayiya yijugunya munsi ya nyina hubukari yangabwira umukirina amubwiye ati baye nyine ngo yizirika ishati mu sosiyete yiyahura kizishiwe wese uruva muri miliyoni yiwe gahunda nyine bita bibakwiyahura nuko yari ari gukina muri beti bamaje kumurya areba nta kindi cyo gukora afite aho mbese yabonye nka isi irangiye ahita yiyahura umanutse ngo muri notage ngo yitura hasi ahitapfa ariko nanjye mbashe kurungurukira hariya nabonye umuvu w'amaraso uri gutemba imuvu w'amaraso na ubonye ko namubonye n'ukuguru ariko bahise bamutwikira ahubwo twasabaga bura ntibamutwereka tukareba ushobora gusanga tunamuzareka. Umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali SP Twaje Amahoro yashimangiye iby'aya makuru muri ubu buryo. Amakuru twayamenye ni impanuka yabereye mu kagari ka Nyagatovu muri Kimironko umurenge wa Kimironko. Hagaragaye umugabo wiyahuye asimutse kuri etaje ariko kugeza ubu nta kirahamya nta kiragaragaza neza icyatumye yiyahura ibivugwa byose nta iperereza byashyira hanze icyatumye yiyahura. Aha kandi akomeza agira inama bamwe mu baturage nk'aba ngaba bafite imyumvire igayitse. Twe mu rwego rwa polisi cya mbere ni ukubabwira ko bigayitse ikindi nta kintu cyagatuma umuntu yiyambura ubuzima noneho agakora igikorwa kiriya cyo kwisimbuka kuri etaje akiyahura ari ibijyanye n'ibyo avuga ko ashobora kuba yagiye muri ya mikino y'amahirwe akaribwa ibyo byose ni biracyakorerwa iperereza ngo agaragare icyatumye yiyahura ariko icyo tugira inama abaturage ni uko nta ukwiye kwiyambura ubuzima kubera ibikorwa runaka cyangwa yaba yahuye n'ikibazo runaka gishobora gutuma yiyambura ubuzima ntabwo bikwiye. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga ahabereye aya mahano uyu murambo wa nyakwigendera wari ujyanwe n'imodoka zabugenewe abaturage batuye muri aka gace bagaye igikorwa cyakozwe n'uyu musore ngo ku ibibazo byose wahura nabyo babona ko umuti atari ukwiyahura ahubwo umuntu yagakwiye kuzajya ashakishiriza igisubizo ahantu hanyaho ndetse kandi akanagisha inama mugenzi we aho kugira ngo afate umwanzuro nk'uyu. Nje ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni Nsabimana Ildefonse utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari ka Kijojo umaranye uburwayi imyaka 10 nk'uko asobanura iby'ubu burwayi bwe. Ikibazo afite ni ikibazo cy'umugongo kuva 2015 kugera uyu munsi wa none irirwa n'icano kumbuga umugongo waranyishe nabuze ubufasha bunjyana kwa muganga wampe ubufasha ariko nakoroherwa Imana wanjyana Imana yamuha umugisha. Umugongo ni indwara mbi cyane wiwa nicaye no kumbuga nta kigenda kuva 2015 umugongo umereye nabi. Akomeza asaba bagira neza ndetse n'izindi nzego z'ubuyobozi kuba zamufasha kugera gashobora kuba yagezwa kwa muganga. Nagiye Nyagatare ba transfer yindi mburi ubushobozi ariko ubuyobozi burabizi umugongo ni indwara mbi umugongo 2015 umereye nabi mana we wampa umugisha nkabona unjyana kwa muganga umugongo umereye nabi nubwo wenshi hano kumbuka sinzi ko bizankundira ntombe nkakira nashima Imana. Icyo nsaba ubuyobozi ni ukumpa ubufasha bwo kugeza kwa muganga kuko njye nta bufasha nta nabona aheze kumbuga hano ubu umugongo umereye nabi nta kibazo ikintu mfirisi cy'umugongo rwose umugongo wapi. Ni mu gihe kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru ku murongo wa telefoni twashatse kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ndetse n'ubw'uyu murenge wa Musheri kucyo baba bagiye gufasha Ildefonse kugira ngo ashobore kuba yava muri imibereho mibi arimo ndetse ashobore no kuba yagezwa kwa muganga ntibyadushobokera. Remy Ngabonziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare.
Harerimana Peter numwe mu bacuruzi bacuruza muri soko rya Gahurumani riherereye mu murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro hafi y'Ikabwa avuga ko ari umwe mu bacuruzi bahuye n'iki kibazo cyo kwibwa ibye akabyuka mu gitondo abwirwa yuko ikibanza asanzwe akoreramo kibwe cyacucuwe ni nyuma yuko bamwe mu bacuruzi bahageze mu gitondo baje mu kazi ariko bagasanga iwe harangaye mamagarwa n'umucuruzi twegeranye witwa Mukandisenga Amina akimara kumamagara naraje ndareba koko nsanga baciye inzugi binjiye nta kintu gisigaye mu imbere avuga ko ubusanzwe abacuruzi bakorera muri soko rya Gahurumani iyo bagiye gutaba banza kwereka abasekirite barara izamu ko ibicuruzwa byo byose basize bifite umutekano kandi byuzuye wenda Nsengiyumve Emmanuel bagatangaza ko ibi byakozwe ndetse bari kumwe n'umusekirite umwe mu bagombaga kurara izamu ariko n'ubundi bikarangira mu gitondo basanze bibwe checking it twakoze turi abantu babiri nange nari ndimo umuntu bayikoze tuzenguruka amaseta yose yose umusekirite baduhaye n'umwe witwa Alice byarakozwe ariko nyuma yaho bimara gukorwa twatashye nta kibazo gihari ahubwo nyuma yaho baza mu gitondo tugarutse batugagariza ko ari ahantu hahibwe twari duhari kimwe n'uwo nguwo wibwe ubwo rero tumaze kugenda ngo mu gitondo tugarutse nibwo batubwiye ko ahantu hibwe Peter avuga ko yitabaje ubuyobozi bw'isoko ndetse hakanatumizwa abasekirite bari barayizamu bose bakavuga yuko batazi uko byagenze bikaba ngombwa yuko ikibazo cye kigeza kuri ribu ariko n'ubundi amasakaza guhera mu kirere kuri ubu akaba ashize amezi agera kuri atandatu bantumiza wa musekirite twasize tweretse ko akinze yes ajyayo ashobora kuba yaragiyeyo ntabwo mbizi kuko nasubiye kuri ribu barambwira ngo ntabwo bo babashe kubona umujura uretse Peter na Emmanuel n'abandi bacuruzi bacururiza muri soko rya Gahurumani iki kibazo bagihuriyeho ndetse bakavuga ko babazwa no kuba bibwa ariko ntibishyurwe nyamara mbere y'uko iyi kompanyi icunga umutekano ya Hayseki iza ngo ubuyobozi bw'isoko n'abasekirite bahitaga bafasha abibwe kuba bakwishyurwa ariko aho iyi sosiyete iziye ngo kuri ubu kwishyurwa byabaye ingume bagatangaza ko bakwiriye kuba bafashwe ikibazo kigakemuka ngo kuko hanini usanga amafaranga baba bakoresha ari aya banki bakaba batanatinya gushyira mu majwi abasekirite b'iyi kompanyi ngo kuko mbere y'uko baza iki kibazo kitari kiri kuri uru rwego nagiye n'ubu twahise dutanga ikirego kuri ribu bagahora batubwira ati muzagaruke bari turi gukora iperereza turebe tuzafata umujura na n'iyi sana ubwo twe turasaba ubutabera bakaturenganura kuko ibyacu byaribwe kandi ntago turi kubona ubwishyu tuba twatse amadeni tuba twatse kredi muri banki kugira dukore twiteze imbere ubuyobozi bw'isoko nabwiyambaje banga kumfasha kandi aribo bakanyishyurije muri Hayseki buka Hayseki yamaze ije nuva ngo habaye abantu bose bibwe abishyuwe ni bake baturenganura bakatukishyuka ibyacu byibwe twebwe dufite ikibazo cyane hano cy'abajura baratwiba kandi tuba twakinze tugasohoka isoko abasekirite bahari banakinze bakaturenganura rwose tuba twafashe amakeredi twe twatekereje ko ariho babitwara kuko twibwe mu gihe kimwe cy'abo basekirite bari bariho mu icyo gihe cyangwa ngombwa bakanatureha kuko ni amakeredi nyine abantu tuba dukoresha kenshi isoko tubona aribo baturiha ariko iyo tugiyeyo batwohereza kuri kampani iducungira iby'ubucuruzi bwacu Hayseki agubuzi ko ibintu byawe uri bubisange bitewe n'uko nta mutekano biba bifite rwose turasaba ubuvugizi bw'abantu bibwe ko bariho ibyabo kandi n'ibintu byacu tukaba bikaba ngombwa ko byagira sekirite twatangiye kwibwa baje urumva nawe urumva ntago iyo gahunda yabaho yuko haje abo basekirite wibwe ubure gutekereza karibo ubuyobozi bisoko ko nibwo butureberera nibwo twishyura nibwo dusorera bwakamfashije basabaga nuko haba izindi mpinduka mu gucunga umutekano w'isoko kandi n'abantu bagerageje kwibwa ibyabo bakaba babisubizwa Ntiziryayo Yodeni ushinzwe umutekano w'iri soko rya Gahurumani avuga ko aba bacuruzi ngo koko iki kibazo cyo kwibwa kizwi kandi kijya kigaragara kenshi ariko agatangaza ko abatari bishyurwa bazishyurwa bitewe n'uko iyi kompanyi Hayseki abibwe bose ibishyura ndetse ngo abangabo bagaragaza iki kibazo n'uko dosiye zabo zikiri kwigwaho batari basubizwa ariko amaherezo bazishyurwa hano hari abishyuwe akaba n'abandi batishyurwa ariko dosiye yabo ikaba iri muri iyo ni kampani sekirite Hayseki ishinzwe umutekano w'ijoro n'amanywa ubu dosiye zabo ni ubuzima tumije abayobozi baho baraza n'abibwe barumvikanaho ukuntu ugiye gukurikirana muri bwo ahangaha iyi kampani yacu nayo iraje igakora checking basanga bamenye isetanye ya nyirayo kampani kamwishyura kampani Hayseki
Twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bwa kompanyi icunga umutekano ya Haiseke ariko ntibyadukundira, ubwo bazagira icyo batangaza kuri iki kibazo ukazabigarukaho mu makuru ya cataha. Ibarushimo biwe Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.